wari umukino mwiza wari open twakoze amakosa cyane cyane ubona shingiye kuri manque de confiance ndetse na experience ikipe ya Rayon Sports iradukosora n'inkaho twayiherekanye ebyiri ariko muri football bibaho iyo koze amakosa byanze bikunze ikipe ifite rimwe z'abakinnyi bakuru nk'abangaba iragukosora nibyo byabaye ntekereza yuko mutoza yabibonye dukora reaction turagerageza ariko bigaragara yuko nk'ikipe nk'inguru ikonye ibitego bibiri iratamporiza ikaryama ikabijera icyo cyabaye rero muri half time umwamanutse nibyo mwari mugiye kubabwira amakosa yo mu cyo cyame no ntago ari ibyo ngiye sindi umutoza ndajya kubabwira amakosa y'ikiza ntago ari ibyo iyo ngingo rwose uyivanemo mwari mwatangaje ko muzagaragaza ubwambure bwa Rayon Sports ibyo mwitwitinaga nibyo mubonye cyangwa yari mode yo gushyira no ibyo ngibyo bibaho kimwe nuko natwe twashoboraga kuba twatsindiye imake kamen uyu munsi urebye nta difference yari hari difference yari amakosa yacu ntekereza ko twayihaye kaduni nkari twe twitsinze ikigaragara turakomeza turakina harimo byinshi twabonye ku makosa yacu ariko harimo n'ibyiza twanakwishimira muri no match so ubwo football nuko buri ubutaha tuzahura muri phase retour urebye departements zawe zose izamu defense mediane ndetse na attack ara makipe yagiye akina bahita subira ku isoko yakafunguye ntekereza ko cyambere byabaye muri selection kuko ntekereza ko uyu mwana Jean Dodin ntashobaga kubanza muri no match kandi ntekereza yuko n'umutoza yibonye ari yaje samuvanamo arastabilize nta kindi gitegure sport ngiye kubona aba bakinyi babo bihuta ku mpande ntago bongeye kubona amahirwe ntekereza yuko ubwo umutoza yabibonye ikindi kirimo cyo kwishimira ntekereza yuko uyu mwana Maka Gove mwabonye ko ari numero kabiri mwiza uri modern abamwibeshyagaho mwese muzamusaba imbabazi kuri mikoro cya kabiri mwabonye umuzamu uri kuri calibre ye sibyo mwamubonye Bareri Dauda hari byo byishye byo kwishimira hari bitaragaragara mwabonye honorable Maripango no silver play ntekereza ko muri no match ni umukinyi wigaragaza ku giti cye kandi ukabibona ntiwamugeranya n'abandi sibyo hari byinshi harimo numunsi wa mbere harimo abugeze gasogikiremereye kuko nayo ubwayo ni ikipe ifite pressure ntimuzabikinisha sibyo ariko ntekereza yuko umutoza iyi match irarangiye twebwe nago insinzi cyangwa insinzwi bigira uruhare gusa mu mateka no kugufasha gutegura ejo hazaza a mistake is not a mistake unless you do it again ntekereza ko amakosa igihe cyose abiraho iyo ufite ubwenge kugira ngo kwigishe ntekereza ko umutoza yabibonye azakora ama reaction ubutegura match ya muhozi murakoze cyane no nta kibazo cyari gihari sawa president mbere yuko wenda mugenda ni umunsi wa mbere wa championnat navuga mu buryo buvuguruye bwa league ibyo muri gutegura cyangwa se gupanga biri kugerwaho ukurikije isura y'uno mutwe ntekereza ko ibyo ngibyo bishobora kubazwa abayobozi ba league ngende umumambure wa league gusa ntacyo nasubiza league ngira ngo muze yihaje na bagenzi be nibo basubiza ibi ngibi intego iracyari yayindi ni ugutwara igikombe kugeza ku munota wanyu rero amakipe yose ubona aya makipe yose azakina azatsinda azatsindwa tuzatsinda bazatsindwa ngira ngo ibi ngibi ntago nta muntu nta gitangaza kirimo okay ariko wari wageneye ubutumwa president mugenzi wawe Jean Fidèle yahunze wigeze ubona kuri stade ahubwo ndamubuze sinzi niba arimo yihisha ahantu nategereje Jean Fidèle gutaza umukino ndamubura biragaragara yuko bwe nawe nago yiyizeraga kugira ngo be yaze murakoze cyane.